nzabantu bamparabitse nzabantu bashebeje nzabantu bavuze ko ndi indaya ntunzwe n'abagabo ariko bagiye kubona bakabona naho naba ndi indaya ku mafaranga yanjye y'uburayi nabatunzeho wowe n'abana bawe wowe n'abahungu bawe wowe n'abakobwa bawe uri murabyara ntuzaho bazahurira n'abana bawe ntuzi nimba baziga ku gigo kimwe ntuzi nimba umwana wanjye n'uwawe bazagiranira umumaro ku ishuri ntuzi nimba bazateretana umwe akazaba umugore w'undi undi akazaba umugabo w'undi mujye mureka inzangano zishingiye ku madini zishingiye ku turere zishingiye ku ngengabitekerezo z'amoko zishingiye ku burebure zishingiye ku irondaruhu uzi kuba wafata diplome ukajya kudepoza ku muntu udashaka kureba ese wahita uyisubizayo uzi kugenda bagutwaye kuri burankari umeze gutya ugasanga niwe uri bukuvure ese wahita ushiduka Kristo wa Nazareti amahoro y'Imana n'ari muri mwebwe nk'uko uri mama Charlene TV nizere ko mumeze neza nizere ko umwami abarinze kandi nizere ko ukuboko kwisumba byose ukomeje kubarwanirira ndetse ndabizi neza ko ugutwi kwe kuri kumva ibyo musaba kandi ijisho rye riri ahantu hose mutuye aho muri mu byiza murimo no mu bibi murimo n'Imana rero imenye iby'ejo n'iby'ejo bundi kandi mbere y'uko iturema yabanje kuturemera hanyuma mugubwe neza ndabashuje bari mu Rwanda mu bihugu by'abaturanyi abari muri Afurika hatandukanye abari muri Amerika ruguru n'iyepfo abari muri Europe muri Asia muri Australia by'umwihariko abakunzi bacu ndabizi ko ariho abakunzi n'abafana ariko mwese turabashuje kandi turabishimiye komeje rero kubishimira no kubakunda cyane kubera ko ndi kubona ko muri kugenda mu hagaciro ibyo dukora biba byadutwaye imbaraga no gutekereza no gusoma bibiliya no gufata umwanya munini ntabwo dupfa kuza rero Imana ibahe umugisha abatwandikira haba muri comment haba n'abamamagara kuri telefone n'abanyandikira mbonereho n'umwanya wo kwisegura ku bantu batambona nubona udahise umbona ntugacogore nawe waguye ikizamini cyo kwitaba abantu bafite muri telefone ntiwagitsinda ariko burya njye afata agahe hareba muri telefone abo abantu bambuze hanyuma tukavugana ubwo rero mujye mumbabarira hanyuma nateguye ibintu byinshi tugomba kuzajya tuvugaho kubera yuko ni byiza ko ibintu byose umuntu ashoboye kandi byiza byagira ikintu bimarira abantu yabikora agihumeka kuko iyo tumaze kuva muri ubu buzima nta migabo nta n'imigambi biba bihari hanyuma nonaha hari ibyo nashakaga tuganire meze nk'umuntu uri kukugira inama ni amagambo avuga ngo uwo udashaka uwo wanga uwo udakunda uwo utifuza kubona ndetse uwo wanga urunuka uwucaho ntusuhuze n'uwo kwandikira ukaba utamuha mwiriwe cyangwa mwaramutse uwo nguwo uwo wanga uwo udakunda uwo utifuza kureba uwo ubona isesemikabira uwo uvuga ngo ntiyankandagirira mu rugo nanjye sinamukandagirira mu rugo uwo uvuga ngo sinamuha umugeni wanjye nta n'umuhungu wanjye mbese wamurambagize wa wundi wahaye akato wa wundi ufata uko ushaka wa wundi ubona isesemikabira nicyo kintu nagira ngo tuvuganeho uwo ngonye hari abantu bajya bicara runaka ndamwanga mwanga urunuka cyangwa se umuntu akicara akavuga ati aba bantu simba akunda abaturuka hano simba akunda ubwo kuntu simba ukunda abantu baturutse hano banzi niyo abantu abantu bavuka ndabanga hari abantu bameze gutyo anabyatura
akicara rwose akavuga abantu b'ibyiciro yanga adashaka ataha namazi yo kunywa. Ariko ndashaka kukubwira ngo waribeshye. Nushaka mu buzima bwawe ujye ubaho uri umuntu wababariye abantu kandi wabohotse ku bantu. Ngiye kukubwira impamvu. Uwo nguwo navuze uwo nabanje kuvuga gitangira, wa wundi utifuza, wa wundi udashaka, umwe udashaka kureba, wa wundi ureba ukumva isesemiri kubira, wa wundi wakomanga iwawe ntumwicaze muri saro, wa wundi ureba ikirungurira kikazamuka, ntimuhari se bameze gutyo? Umwe ureba ukumva kugeza. Nashakaga kukubwira ngo ugize ibyago ukajya kwa muganga wagerwaho wakinjira ugasanga niwe muganga uri bukuvure, wabyifata mu buryo. Ese ugize ibyago ukajya gusabira umwana ikigo cy'ishuri, wagera ku kigo ugasanga niwe diregiteri, niwe uri bujye kwicarana nawe ukamusaba, wabyifata mu gute? Oya mbabarira ungize ukuri. Ukoreye impanuka mu muhanda wajya kubona ukabona niwe mupolisi uje kugufasha, wabyifata mu gute? Ese ugiye kurangura ugasanga niwe uranguza? Ese mugiye gusaba umugeni ugasanga avukana n'uwo mugeni? Ese aje kurambagiza iwawe ugasanga yakundanye na muramu wawe, na murumuna wawe, na muramu wawe, na mukuru wawe, usanze bari inshuti? Mbwize ukuri. Ugiye kwaka ubufasha ugasanga niwe uri bubuguhe. Ugiye kwaka ubutabazi ugasanga niwe uri bugutabare. Uvugije induru n'injuro ugasanga niwe uhuruye. Ugiye kwaka serivisi y'ibintu bitandukanye ugasanga niwe uri buyitange. Usanze se umwana we ari buzashakana n'umwana wawe? Ikintu nashakaga kubabwira, nashakaga kubabwira ngo burya mujya mwibeshye. Mu muntu Imana yaremye harimo umushinga muremure w'Imana, kandi abantu ntago muzaho muzahurira. Iki kiganiro n'izi nyigisho njya kuzitegura mfite ibintu amaso yanjye yarebye. Nzi abantu bamparabitse, nzi abantu bashebeje, nzi abantu bavuze ko ndi indaya, ntunzwe n'abagabo, ariko bagiye kubona bakabona ndabibise n'iwabo mbashyiriye stock, bishatse kuvuga ngo naho naba ndi indaya ku mafaranga yanjye y'uburayi nabatunzeho. Ntabwo uzi icyo azavamo, ntuzi icyo azakumarira, ntuzi aho muzahurira, ntuzi uko bizagenda. Wowe n'abana bawe, wowe n'abahungu bawe, wowe n'abakobwa bawe uri murabyara, ntuzi aho bazahurira n'abana bawe, ntuzi nimba baziga ku kigo kimwe, ntuzi nimba umwana wanjye n'uwawe bazagiranira umumaro ku ishuri, ntuzi nimba bazateretana umwe akazaba umugore w'undi, undi akazaba umugabo w'undi. Mujye mureka inzangano zishingiye ku madini, zishingiye ku turere, zishingiye ku ngengabitekerezo z'amoko, zishingiye ku burebure, zishingiye ku irondaruhu. Ironda ikintu cyose kiza nk'umupaka hagati yawe n'umuntu Imana yaremye. Ku bwawe ruhande ujye urwana urugamba rudatuma ushyiraho umuntu akadomo, kuko umuntu ntuzi aho muzahurira, ntuzi icyo azakumarira, ntuzi icyo azaba cyo ku buzima bwawe, kuko ubuzima ni uruhererekane rw'umucyo n'umwijima, ibitwenge ndetse no kurira. Ntabwo ubizi, ntuzi ukuntu bizagenda, ntubizi moto ni kugonga, uzaza kukwegura wa mbere, uzakurambikaho agatenge, ntabwo umuzi, ntabwo ubizi, uzakuramira ntumuzi. Erega birashoboka, birashoboka nubwo mwanga, ushobora kuva mu mujyi ugasubira mu cyaro, birashoboka.
kandi ushobora kuva ku gasozi uriho ukajya gutura iwe mushobora guturana mushobora gukorana ashobora kuguhahira ushobora kumurangurira ushobora kumuranguza birashoboka mwatabarana yakuvura wamwigisha yaba umupolisi yakubera umudepite wajya kudepoza uzi kuba wafata diplome ukajya kudepoza ku muntu udashaka kureba ese wahita uyisubizanye uzi kugenda bagutwaye kuri burankari umeze gutya ugasanga niwe uri bukuvure ese wahita ushiduka ukava muri koma ukavuga uti ntago ari bumvure uzi kugusanga mu muhanda ugasanga niwe mupolisi uri uje gutera imetero bura ni wabusebye uzi kugira ngo uvuge uti mwafashije kubona umuntu ufashe iki kintu bati tumugushyire ugasanga ni wa wundi utahana amazi yo kunywa mugarukiraho